Zaburisha. Ariwe, we are the
villano no Kunesha, it's a
avuti bizi mundu kunisha Ichi, nicho chimegesha kunyishi mira Ami, Ami. No kwa bazi bante Abazi bante wakabuti bizi mundu kunisha Aleluya. Hari umunsi umwabera tuzumva impanda. Abakijijwe tukitahira tukajya kubana na data. Ichama bona uzabuhi Oya nabwire nabwire
uzongera kubaho kubaza rumbunya bibabaro azabishimwe n'umunezero Hallelujah. Yesu nashimwe. Bagira ngo nsabe bamwe mu baririmbyi batakunda kurepeta igihe kinini batambuke baririmbe. Karibu. Para acá, para acá,
mukomeze murebe mwitegereze neza mukebutse nyuma hariya murarebe iki abona abantu bambaye neza bameze nk'abambariye urugamba ndagira ngo mumfashe batambuka mu cyubahiro cyabo batambuka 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 korari twakiriye abandi nitwigeza tubakira mwagurukiye mugejuru tubakire mugejuru tubakire mugejuru tubakire mugejuru tubakire Yeah.
hanyuma nkurikije ko nababwiye ko ndi bubarebere mpagaze harengeye nshinzwe gusemura ibyo mbona nimo nareba nkabona yabuji bacanye urumuri kandi mwibuka intego banditse batubwiye iri muri Yesaya 60 murongo wa mbere uravuga ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka ukaba bukurasiye buriya rero murabibona icyo bavuga icyo ari cyo urumuri icyo rushushanya icyo ari cyo Yesaya yavuze aya magambo nyuma y'igihe kirekire murabizi mu buhanuzi bwe yahanuye mu gihe cy'abami bane ahanurira Abisirayeli ababwira ngo bihane kugira ngo Imana itazabahana muramwibuka avuga ngo inkimenya nyirayo ngo indogo bikamenya urugo rwa shebuja ngo ariko ubwoko bwanjye bwo ntibunze yari arimo ahendahenda ubwoko bwe ngo bugaruke ku Mana ya hanyuma banga kumva irababwira ngo ariko noneho nzabahana nimwanga kumva nzagira gute nzabahana nako byaje kugenda batwarwa i Babuloni aho ndi kuvuga Abayuda ntabwo ndi kuvuga Abisirayeli murabyibuka neza babandi bari barasigaye epfo aribo bari bafite uwo muhanuzi Yesaya imyaka 70 ishize bari mu bunyage Imana yari yategetse ko n'imyaka 70 irishira bazataha Yesaya hanura i Yerusalemu ko hari harabaye amatongo yongera guhanura avuga ngo yewe Yerusalemu we byukura bagirane kuko umucyo wawe ugeza gute ukumurikiye ni ukuvuga ngo nyuma y'igihe kibi nyuma y'imibabaro nyuma ya covid nyuma y'ubuzima butandukanye muzi twagiye tubamo imana itugarutseho muvuge ngo amina imana itugarutseho imana itugarutseho ndimo ndenderipureti ibyo mbona buriye ndaza kureba nabo uko baza kubyitwaramo ariko niko ndi kubibona hanyuma tugiye kureba ruri umuntu se ko barucanye hano bararuhande reka turebe uko biza kugenda ninde ukwiye guhabwa uru rumuri hano ninde wageze iyi message ku banyetorero mwibuke kandi urumuri cyo ruvuga Kukumucho wa
chimbenshi amasimbenshi message mwayumvise bakeneye umucyo kandi barifuza ko iri torero rikomeza kuba umucyo Yesu yaravuze ngo mu mucyo w'iki hanyuma rero icyo ni icyifuzo cy'ikorari bifuza ko uyu muriro wahora waka ku gicaniro nukagire ubuzima hanyuma iyi message rero kuye kwisakaza reka nsabe mushumba w'iri torero ahagurukane numwe mu bo hano hagurukana no guherekeza mujyane hariya hanyuma nakire urwo rumuri nakire urumuri muzamuke haruguru muhagarara haruguru hari inyuma yabo haruguru aho harengeye muhagarara harengeye urwo rumuri nirukazime urwo rumuri uzahore rwaka nirukagire urwo ruzima ku gicaniro cy'uteka amazi menshi ku mwami wacu amazi menshi amazi menshi amazi menshi amazi menshi amazi menshi amazi menshi ababyeyi ni muvuze impundu ababyeyi ni muvuze impundu yego murakoze cyane murakoze natwe message turayakiriye iravuze ngo uyu musozi wose ukwiye kwakira urumuri ruturutse muri ritore ukwiye gukwiza urumuri kuri uyu musozi wose uri hano ukamenya ko Yesu ari wa Kristo urumuri rusobanura guhembuka urumuri rusobanura kuzuka ukongera ukabaho nubwo waciye mu bihe bibi ariko haracyari ibihe byiza umucyo waza ukirukana umwijima wari uhari mwakira umucyo w'Imana Mani wagire neza. Amen. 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 Murakoze cyane. Murakoze. Hanyuma korari ikomerezeho. Hallelujah, hallelujah. Cishimwe. Amen. Amen, amen. Amen. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. I want me here, my hallelujah, hallelujah. Iman is shame. Yes, soon you are cool at the moon. Can't the moon wear some more at 7 hours? Iman is shame. Hallelujah. Amen. Yes. Masira masira, masira masira, masira masira, masira masira,
je wakore yukokuka ubwo warinda gatanyeri ubwo warinda kumugara hari ubwo hari mugobo rwinane niko warize satura kandi ko warize satura kabesha ke ndabende nego Itanura ry'umubiri ubwo warinda gatanyeri ubwo warinda kumugara kuwawe tanyeri hari mu rwobo rw'inane niko warize saduraka niko warize saduraka meshake ndabende nego itanura ry'umubiri iyo ni mirimo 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 Namateka ijambo ryawe kandi to n'ibihamya n'ibihamya ibihamya n'ibihamya bihamya imbaraga zawe ibyo n'ibihamya n'ibihamya ibihamya ibihamya bihamya imbaraga zawe ibyo n'ibihamya n'ibihamya ibihamya n'ibihamya Hallelujah. Now, because of the Kunuwa Turi and Tukika,
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Imana yacu ishimwe. Yego sha. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Nanje hari akantu maze kumenya. Umwanzi w'ibyiza nibi. Hari igihe umwuka wera ajya mpanura akambwira ngo uvuge ibintu byinshi ariko mwihangane nongere mvuge kano ka. Bwira mugenzi wawe ngo arabagirana. Arabagirana. Hallelujah, hallelujah. Noneho ikindi kintu. Tuzahora tuvuga imirimo y'Imana. Ntago nongera kuvuga. Bwira mugenzi wawe ngo Imana yacu niza ntago izaceceka. Mubwire ngo Imana niza ntago izaceceka. Kandi Imana niza mu byawe ye guceceka. Hallelujah, hallelujah. Herumoni Imana ibahe umugisha. Abacuranzi Imana ibahe umugisha. Abashumba Imana ibahe umugisha. Mureke turirimbe. Amen, amen, amen. Ariko twe ariko dufite ibanga
Amen.
Hallelujah. Yaposi mirimo, tuzerekana,
chu ya kose mirimo tu serekana amabendera tu nesheje tu serekana amabendera tu nesheje amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen turi mwisi ibisitaza ni byinshi ariko muhumure hari giye tuzerekana amabendera tunesheje tugeze aho dusiganirwa haleluya mani duhana umugisha abo twazanye batambuka hano tugiye gukora indirimbo imwe baduha indirimbo eshatu ya mbere twayirimbanya n'umushumba turangije ya kabiri ubwo tugiye gukora ya gatatu dutaha abo twazanye mu ihangane bavuye mu nyakabanda bonereho gusaba abashumba bacu ubitwemereye mwatambuka tugafatanya tukarimbana ino ndirimbo iravuga ngo nzaryama nsinzire niziguye kubera ko Uwiteka ariwe tubeshaho Imana ibahe umugisha Ushobora byose nakibasha kurogoya imigambi yawe iyo ukinze nawakingura kandi iyo ukinguye nawabasha gukinga zinuko ushobora byose nakibasha kurogoya imigambi yawe iyo ukinze nawakingura kandi iyo ukinguye nawabasha gukinga Zinuko, ushobora byose, nakibasha, kurogoya imigambi yawe, iyo ukinze, nawakingura, kandi iyo ukinguye, nawabasha gukinga. Naryama, nsinzire, niziguye, kuko Uwiteka ni we. Ooh.
Thank you.